kandi nabo nyine ubwo ningaruka z'ibyaha byabo se si ibyaha byinshi bihabera ubona ko mu Rwanda kuntu nta byaha byinshi tugira kuntu tuba dutuje aho kuno none kintu kinge nakomeje kwibaza ko bavuze ngo Dubai artificial n'asi nk'iki muro cy'amazi cyamenetse ya cinema kandi cyane cyane ko tumaze kubona ko bimaze gutera intambwe iri ku rugero rwiza harimo n'abakina cinema bamaze gutwara ibikombe byo hanze nka ariya kuri atwaye igikombe muri Kenya kandi aba ni abantu bakoranye nabo muri cinema kandi ni ibintu by'agaciro tuba turi blessed kuba tubafite hano muri aka kanya none nkurabure n'akandi kantu se umwe muri bo yabaye n'umusirikare yigeze no kujya mu gisirikare wenda sinzi nimba yarakwemeye ipeti rya kadogo cyangwa se ari kaporale cyangwa se harya rushati ntabwo bikibaho sinzi ipeti yakuyemo ariko yigeze kuba umwe yabaye umusirikare ibaze kubona umuntu waciye mu gisirikare akaza gakina sinema umva ukuntu biba birenze niyo mpamvu tukubwira ngo ni umugisha twe turi abanyamugisha niyo mpamvu tubona abantu bafite imigisha nkawe niyo mpamvu ngira ngo DJ Mu niba afite bwa bubora ajya pyonda pyonda abufyonde yongera abufyonde ubundi twashyire Damon ndetse na David muri studio za Isibo TV kabisa ikaze muri studio za Isibo TV Devan Damon murakoze cyane mumeze neza thank you so much ariko ngo wagiye mu gisirikare kwe mire peti umusivire ya umusivire biba bigaragara ako buriya niki kikubwira umusivire umubonye Damon bivugire imigendere byose tubijya ku sivire ako buriya umusirikare ashobora gushyira ngo turutwe duherera nka turi twa David mu gisirikare ntabwo bishoboka yarabaye umusirikare ariko birashoboka warabaye mu wabaye tadi ari uburenganzira nk'ubw'abasivile rero hari abandi basirikare bafite abandi barwanira David araza kutubwira uratangiza David abantu benshi baramuzi muri filime zitandukanye babo ntabwo nshaka kuva ku gisirikare ntarigariza ikibazo cyanjye buriya abantu babaye basikute nabo ni abasirikare keretse ko wenda abajiya ni abasirikare ba yesu bitewe n'igikabyo nabonye abantu b'abasikuti baba bafite ariko ko umusuti wanjye abaye umusukuti urumva ariko abasukuti bagira bahurira n'igisirikare kubera ko n'umuntu washinze abasukuti yari umusirikare yitwa Baden Powell yari umusirikare w'umwongereza so rero n'ubundi yashinze igisukuti nko kugira ngo afate young people abana bakiri batoya abatoze gukomera abatoze n'ibindi bye bitandukanye bakiri batoya ku buryo n'undi bamwe mu bari abasukuti bamwe bajyaga no mu gisirikare yapfiriye muri Kenya aho bita Inyeri urumva rero bagira aho bahurira niyo mpamvu usanga imyitozo n'ibindi ariko nanone hari abandi basirikare ba Yesu bita Jean Adventiste abajiya nabo n'abasirikare buriya ba Yesu buriya namucyo n'umusirikare wa Yesu basukuti reka tubasuze n'abadaso niko kanabigura uri umusukuti se oya mbese mugira cyangwa naguhangira ndi umusukuti Brenda David hari filimu ubuzima akinamo mva kambwire akeretse nani nankinira kanoza agakira aragase nushaka gatoya muri se neza sekunze muri bamenye sibyo nyine akantu gato kubera ko hari igihe ubona umuntu nyine ukavuga uti mwicaranye mukavugana kuko ati se niwe wakinnye muri bamenya umufite amatsiko yo kugira ngo agukinire nk'agapati gatoya muri inza zose yakinye nakahe gapati kagukomye yakinye muri bamenya kugira ngo ahita ashaka umugore we arakina ko yumva ko ari ready kandi cyose se muri bamenya ko abayikinira ubuhehese gusa none se wamuretse agahe aguhehete oya ntahete oke reka guhehete ni wo bise nta kibazo oya mbona ntahete no ibi tubyihore Tubyihorere oke dukora kandi nta kibazo nakandi katabu tubaze dukora ibindi byo turaza kubikora nyuma nta kibazo kabisa akina muri bamenya n'umuri Brenda arakoze cyane kubivuga ni filime yakunzwe cyane n'abantu batari bake n'ubira cyari gukundwa kubera yuko ni filime ubundi filime kugira ngo uboneke ikundwa ubibwirwa n'imibare bamenye igisohoka amasaha isahe mwe bigere mu 50,000 urumva ko iba ari filime iri gukora David bakurikije iki wagerageje kumenya impamvu wa gukastinze nk'umuntu ugiye gukinira rero ukina muri bamenya bo ntabwo mbizi buri umuntu arakureba kuko abasanzwe bakuzi aza akazi ukora iyo uri umuakteri ikintu cyose uba wemerewe kugikora uri umuakteri nyawe so bivuze ko wowe role zose wazikina nko kugeza isaha we oke ni wowe ubyivugiye aravuze ngo iyo uri umuakteri nyawe role yari yose wayikina Dev ushobora gukina uri umutinganyi I mean uryamana nawo muhuje ibitsina igitsina bitewe n'imyemerere yanjye ntabwo nabikora gusa uri umuakteri nyawe ntabwo mbizi neza
kwa ribyo ntakora eh ariko niyo banavuze ngo bitewe n'umuakteri none aho bagomba kuzamo n'imico n'imyemerere byose bikagenda bikomatanyije wasanga atariko damuru wabyumva byose yabikira kareka nibiho utakira nkunje nabaye n'umukristo ubu hari ibintu nakina n'umuntu wemera imana eh waje gukizwa se yego abasiramu bavuyemo ntabwo nize mbaho Ese cyagiye kwira idukore wambaye ikanzu. Ngiye kuvumba umuceri. Naga ari igitangaza. Twese twabaye amakanzu uriya munsi. Eh cyakora. Ubwo rero utakira nizeda. Abasiramu. Gerore ntakina. Izi byose bihabanye n'indangagaciro z'umunyarwanda. Cyangwa se ibintu birimo ibintu by'indangagazi. Mvuga indangagazi ibi bintu ntago twa. Nta nubwo tubimerera kubikira hano mu Rwanda. Kuko hari prozere tugenderaho zo kudakina ibintu by'urukoza sumu. Kanfirime ni naho tuza kwigisha abaturage n'abantu batureba so rero bisanga ukina ibintu bibubaka cyangwa se bahamasomo runaka ese buriya nka ziriya filime tujya tubona za Marvel nka za Spider-Man za Superman za The Flash zo ziba zigisha iki twe mbamura twibanda ku kwigisha ngo ibintu biri nyine tukirimita kubera icyo utakora nibyo ngibyo kandi uri kwigisha ziriya filime zo hanze se erega bya bihugu nta imico yaho ntabwo iri mu bafite imico yabo na zira filime bakora bafite n'ikoranabuhanga riteye ubwoba twe ntabwo turarigeraho turacyakina ibintu byo kwigisha bane n'abantu ibintu byo mu ngo byo kuva ibintu mbese byigisha abaturage kubavana mu bukene ibintu nk'ibyo ngibyo yego nkarore David akina cyangwa se n'izindi role zishobora kubaho hari ubwo ugira muri public nyine nyuma yo kuba wakinnye movie ikamenyekana abantu bakakubona iyo sura nk'iyo muri filime wagera hanze akakomeza yumva ko ukiri wa muntu cyangwa se abantu cyane rwose kuko araho ugera warakeneye nka role umuntu akuze muri filime ukina ibintu bibi wenda ukina wicana cyangwa se ukina uhemukira nk'umugore wawe cyangwa uhohotera abantu wagera nk'ahantu umuntu akubona akagira ngo wenda ibyo bintu birabikora bya nyabyo akaba yagutinya cyangwa akiruka cyangwa n'abantu bakubona amagahunga gusa nyine ubu ngubu uko tumaze gutera imbere muri sinema abantu batangiye kumva ko aba ari imikino nyine yaba ari inyigisho ntabwo bazi ko aba ari ibyanyabyo iyo patina y'imbabajije rero niyo kuri ku bafana bareba n'abakurikirana mu bizano ndashaka no kubaza pati ko iyo umuntu umu actor umukino we ntabwo ushobora gukina wenda gukina uri nk'umukire wa hatari wagera hanze ku iyo mindset ni kuvemo bakomeza kwishyaka ko ari umukire wagira ngo wamenye nizororere kinira bizaro ni kinira gusa ndakira ni boss tumba ndi boss ariko nyine nange ubwo mpita nishyiramo ko ndi boss kubera ko iyo ukina ibintu uri munsi uri boss ubwo nange ngenda muri mode ya boss nyine sinakwicara n'abakinnyi ngenda nsanga wa boss nyine bitaga nyine umukire n'ubundi ntabwo menye ibintu bituruka urumva we akunda gukina ari boss niyo nyuma yaho aba yumva ari boss David akunda gukina urikumva iki kiramije mu kiyore wowe uyo akumba birashoboka ko uri umuntu ko niyo waba uri umukinnyi ariko ntabwo bikuza yuko ugomba gutandukana na mugenzi wawe kuko buri muntu ni unique yego so nkanjye ngiye ku ibyo nyina ntabwo nyuma yaho bisigaraho mboni wa wundi mboni wa wundi kare na akazi nyine yendi kugereranya byanze ko bisigaraho ngo ukabigendana ukuru bya bimeze yaba ari ibindi bindi gayo bazwe nk'ubugo mu muntu abakora ari wari umuntu yakoze ntabwo ibyo so kinyo hasa wa kisenje na byo hanze nanone yego twakomoje ku kantu k'umuco nta kuntu wasanga umuco wacu utuma na sinema yacu itagira ku rwego mpuzamahanga kuko urumva hari ibintu byinshi twirimita gukora bitewe n'umuco wacu bo birashoboka kubera ko nyine hari ibintu tutemere gukora pe by'ukuri nkuri afina filime z'abantu bo hanze zindi ziba zisohoka zigezweho hari amasene ubona ukabona hano mu Rwanda y'ikintu kugira ngo batanu kamera kadafata inarebwa kandi kuri turazira ku zino filime zisohoka hanze zino zibara ko basobanura kabona rori kabiskari kureba n'abantu benshi cyane ariko rori ubu buti ngiteye ubwoba ukabona umuntu wonyine imyanya y'ibanga wenda uturitse n'inyuma ukabona nk'ukaba mu Rwanda se ubona kina nambaye kubere nka kuri kamera ese imyanya y'ibanga iba ari iyihe ni imyanya yose umuntu ahisha cyangwa ni iki
imyanya ibanga n'imyanya ndangagitsina ndangagitsina none se ari filime uje kubona ukabona nk'umuntu nk'abari abazungu bari gukina kandi ari filime isanzwe to Rwanda ngo ni filime y'urukoza soni ukaza kugera kuri scene ukabona abantu bakwima imyenda ukabona kabisa ukabibona muri televiziyo ukabona abantu baza nk'abari kubikora bya nyabyo nk'izo soni ziri hano mu Rwanda sinzi ko bazikora kandi haba barakoze izo filime bajya ngo zindibyuhe sometime ariko twebwe ntabwo bituma tubyemera ntabakora ibintu by'urukoza soni muri sinema nyarwanda ndumva bitaraba mwunganiye buri gahugu n'umuco buri gahugu n'umuco uriya muri abashoboye gutembera niba ugenda ubona imico y'ibihugu bigiye bitandukanye hari aho ugera nk'aho ntabwo watembera wambaye ubusa mu nzira biragoye ariko hari aho ugera ugasanga aho hari aho ugera ugasanga abaho umuntu ariyambariye ubusa cyangwa ari gukora ibyo bashaka ku muhanda kandi nta kibazo buri muntu akamenya gahunda zibitewe n'umuco wawe rero nibyo ari gusobanura buriya buri gahugu n'umuco buri gahugu n'umuco hari amahame n'akamwe mugomba kugenderaho yego yego ku kintu cy'amahame no kuba ugomba kugendera ku muco nta rore bari baguha ukumva ntabwo ari wowe cyangwa se ntiwabasha kwikina ariko kubera ko ukeneye kwiteza imbere ukayikina utabishaka nyine ukaba force cyo kwikina njyewe mubwire ngo niyihe se nge yambaye nigeze gukina filime muri 2013 nagombaga gukina ndi umuntu wapfuye ariko wazutse uri gutera abantu nagomba gutera umukristo umuntu w'umupasiteri w'amasengesho urumva nagomba kuza mu rwego rw'idini noneho umudirekita wadukoreshaga ntuza wakoraga iyo filime yitwaga nde Kayiranga nabo tujye tubavuga aravuga ati ngewe ngiye gukora mekapu ya danje njye narabyize ati nakoreye za mekapu burundu nazikoreye nk'umuntu wari kutuyobora mu mitsi ubwo njye nagombaga gushya muri iyo filime nagombaga kugira kuza naka umuriro uwo mukristo agomba kumubona kubera ko nyine ari igini agahita abisobanukirwa agahita avuga ngo umuriro witeka gutwike mu izina rya Yesu noneho bagomba gukora mekapu ku buryo uwo muriro uze kugaragara banyambika ikintu cy'igikanzu ubwo numvaga mfite icyizere cya direkita ko ibyo yabyize koko anyambika igikanzu ashyiraho igisentire hano azana agapetero arashyiraho hano akomeza kuri cya gisentire bati nibavuga ngo agisheni turacana kuri cya gisentire umuriro wake tujye tukuzima bagaragara ko imbaraga zima washakora izi mbaraga z'imana ziruta iza satani nduguyanga nyine barabinkoze barabinyambika bavuzaga isheni ubwo ndaza yenda akitinga nyine ntangira kwanga wa mukristo wa mupasiteri ni ikintu kikakuntu bagira nk'igishitani nyine arahindukira tumuro iteka gutwika mu izina rya Yesu ndayiregita nawe nakabiri tudi pya naragurumanye barahunga bose kuzimya ibindi bintu bose kamera yarayitaye ndayiregita ariruka n'abakinnyi bose bari barose barawusigara ndi gushya mu nzu ni ukuvuga ngo narangiye buri wese ufite inkomera hano hose ndayibona mu bitaro mara ukwezi mwari mwigize mavu mara ukwezi mu bitaro narangiye byahita nageze kuri doziye mu dogire gushya kuko bagenda apimira ku madogire nageze kuri dogire kabiri ubwo amafaranga mwari mwemeranyije gukina iyo role niyo baguhaye cyangwa warandi bogeye kubera ko nyine sinema nibwo yari ikiri bubaka icyo gihe uwo muntu wari producer w'iyo filime nyine yari umumama kandi duhanye neza mu busanzwe kuko dusanga dukina n'izindi filime aravuga ati rero ndagufasha kuvuza ntunge kwa muganga mwishyure aho wabaga ibintu byose ku buryo wowe kirwa n'uko guhanga n'ubwo baba bari gusenga no kukwivuza ariko nta kintu ntabwo ngize mbwira ngo ndaguca amahanga n'iki naramubabariye nyine kuko byari impanuka byaba nk'impanuka z'akazi ariko nta nubwo ari mu Rwanda gusa no hanze njye numva impanuka ziraba mu gukina filime zibamo nyinshi cyane David nawe yari agiye kutubwiriye bamufosinze gukina njyewe ntayo njyewe ntayo kabisa ntihatari ni ibibazo harya ubudamu umwe muri gukina muri filime uri gukina muzi filime no umwari ukora filime y'umwari reka irarenze umwari yimeze neza irarenze kabisa filime y'umwari noneho ifite n'agace kayo tuyisora buri munsi ntabyo kuvuga ngo tuzaporodinga kabiri mu cyumweru cyangwa gatatu ya buri munsi turayisohora epizode ni filime kandi irimo abakinnyi benshi b'ibyamamare harimo bano ba Mama Sava harimo ba Alfonsina ba Didier Kamanzi aho bita ba Mama Sava sinamubonye mbona ba Karine Mama Sava arimo n'aba Israeli n'aba Bijobija urumva ko ari filime ikunzwe rero ubu niyo filime turi gukora muri iyi minsi kandi imeze neza cyane ese Bijobija ntabwo ari umusaza wowe ni umusore ahubwo ngo yamurusha gusaza ninde super ndavuga Bijobija umubonye kuri uyu niwe wari mukuru urashaje
Nagashaje. Nashatse kuvuga ko wakugiranyije wowe nawe. Ukugiye karika gye n'umwana uranda mu byaye. Ijo bije ndamubyaye. Ndamubyaye pe. Afite imyaka 28 gucyo nirindwe. Akabasha kwakitinga kuri aho umusaza. Aho umusaza. Abikora neza cyane. Uramuruta. Uramuruta. Eh kuri ase urinyije imyaka 28? Yes, ni sawa cyane. Ngiye ngunda noneho tugarutse kuri bamenya ubu bavuze ko basohora filime buri munsi. Ariko bamenya yo nubundi musohora gakeye. Amen. Ariko hari izindi projet nubundi bukoramo. Ni irihe tandukaniro bifasha icyumu nyiri filime kuyishyiraho buri munsi no gushyiraho umunsi zagiye igiraho. Akavuga ati wenda kabiri mu cyumweru. Bitewe nuko ama projet ni ibintu bigora ibira bintu. Mukabibone kuri kura kuno biba byatunganyijwe n'iki. Ni ibintu bifata process, ni ibintu bifata budget, ni ibintu bifata umwanya, ni ibintu bisaba kwitonderwa nyine. Ushaka gutanga ikintu gifite quality. Nkeka ko bitewe n'imirongo buri muntu yihaye, buri muntu n'ubuzi akazi ke kuntu agomba kugakora. Yego. Niba umuntu avuze ati ngiye nzajya nsohora umunsi uyu n'uyu, bitewe na gahunda ze yashyizeho. N'umuntu avuze nzajya nsohora buri munsi, bitewe n'uko ari gutekereza ibintu n'ibyo ashaka kugeraho n'iki. Ntabwo wavuga ngo bitandukaniye he bifasha iki. Biterwa n'umuntu uko atekereza ikintu. Yego. N'ubushobozi rero rwa muganya bikizemo niba bisaba n'ubushobozi bwinshi. Ubu uri gukina muri bamenya gusa cyangwa uri gukina muzehe? Ni gukina muri bamenya, then hari n'indi twavuganaga ndi kuri set n'ubundi. Indi nayo yagize ica kuri Zacu TV. Bita Kaliza nayo ni filime nziza biryoshye cyane. Yes. Tukiri kuri bamenya, rero twemere ko ari budukinira akantu gato. Ntabwo nibagiwe kuko wowe ukamubwire muri aka umubwire n'uwo bakatingana. Se yakwikinana yivugisha. Urushaka ndi umukinana. Oya birushaka umuntu w'umu actor kandi ubizobereye muri professional. Yatana kora na gato. Ndi kwera ko wenda uri umukobwa niwe. Narabyemera. Ubuse ni mwicira si. Oya turaba tubona ho Febre siri. Ego. Eh turaba tubona ho byafiriye. Nta kibazo. Emera nyine tukunyuze mu ijisho. Ego. Ubwo urashaka gukinisha mu mumeze mute? Mumeze mute. Mubwire nyine. Ubwira niwe ugiye kunganya. Wowe hitamo twebwe niba bishoboka. Okay, mubwire uti tugiye gukina wenda mutereta. Unyange. Cyangwa untereta nkwange. Cyangwa uri umugore wa uri umugabo wanjye ndi umugore wawe. Cyangwa nyine mubwire uti tugiye gukina gutya. Dukine. Okay, dukine untereta nta kibazo. Ngutereta. Utereta. Utereta te mu. Wa mugabe wa papa sa. Ese pe mute. Yatanye ku gutereta. Yatanye. Bazi. Umurongo umwe. Umurongo. Umurongo umwe. Aha. Buri mumushyiriremo mutereta. Mumushyiriremo mutereta. Mushyiriremo mutereta. Okay. Uzwe n'isanya kwinjira. Zikigusuga uwe. Hari ikintu kiravugwa bisi bisi bes. Kwa kundi tuba twabipanze. Okay. Izina ni Riyad. Brand. Brand. Isimbi rekana ko ngakongerera ko ari agiye kagufasha. Isimbi. Do you have a driver license? Do you have a driver license? No, not yet. Not yet. So why drive me crazy? Yeah, I do drive in my dreams. Why are you driving me crazy? I'm driving you crazy. How? Good thing. Because you're beautiful. You're cute. Thank you so much. Thank you so much. I like your smile. Thank you. Byakunze? Ah, bre, yaguteretse. Ahubwo ntabwo uzi kuba romantic. Ako bre, umuntu ugutumura kugira ngo uri kumu driving a crazy, ugatubwira nyine ugatuvuga ngo thank you. Twabonye aho Febrese zabereye. Ibaze kujisha twa. Oya, bretse banze niba ari. Ratubwo twa turi gukoresha ubuhehesi cyangwa no guteretse bisanzwe. No, yaravuze ngo ubuhehesi. Guheta ni gute bisanzwe. No guteretse bisanzwe. Nahize ngo ubuhehesi, kuko abasore bose mwabura abahehesi. Bahora babikubwira ibyo bintu ngo ba driving a crazy. Use wowe. Wabona bamishyuriye nk'ikintu. Sharanyumvise neza. Babacishije ijisho wa muntu mucishijemo akajisho. Driving a crazy.
Yes, ni sawa cyane. Damuru ari gukina muri filime yitwa Umwari n'uko yabitubwiye. Hari ndi projet uri gukinamo twavuze ku mwari. Hari ndi projet nkora muri katari ya filime. Imeze ite? Bona hano dufite hotel. Bita Ibiza Resort Musanze. Ibiza se simaze, sinyamubona ba. Kuna meza. Ubu ejo ndi kwa gatana dufite bitari ndamana. Igisumizi? Eh. Kikaza kuri mbi Musanze? Yego kumara kugubiza urahaze kuri. Ahubwo rero niho bibera. Mubiza. Eh. Niho bibera abantu Musanze ubundi mubiza. Bageze bageze. Izaba muri weekend? Muri weekend tuye Riderman. Turamanuka. Kuwa gatandatu. Aya reka tuzazamuke. Ari hano barazamuka. Nuko uzamuka se cyangwa nuko manuka? Nuko uzamuka. Mu majyaruguru. Aho rero niho mba ndi muri weekend. Mu yindi minsi mibyizi nkaba ndi mu kazi gasa ka film. Yego. David, filime ni ikintu gishobora gutunga umuntu ubu ngubu no ku buryo nta kandi kazi yaba akora. Agakina sinema gusa kandi akaba ameze neza. I believe so. Filime ishobora kugutunga. Ishobora kugutunga ariko sometimes biva kuri wowe. Kanye ariko n'akazi kose ariko bigomba kugenda. Bitewe na discipline mu kazi n'uko witwara mu kazi. Ndabyiza ko ishobora kugutunga. Okay. Ni sawa cyane urumva ko byatangiye kugenda biza. Ejo bundi Aria Isimba Alliance yatwaye award y'umu actress mwiza muri East Africa. Bivuze iki muri sinema yo mu Rwanda? Ni kuvuga ko nyine sinema y'abanyarwanda yo mu Rwanda harayimaze kugera. Iba yafashe cya gikombe muri East Africa. Kuba ko first of all turaribwa, turakurikiranwa, turanafanwa. Understand? Ni kuvuga rero twatangiye gutera imbere. Urumva ni ikintu bivuze ikintu kinini cyane muri sinema nyarwanda. Nahoze mbona kuri airport avuye muri Kenya kuzana igikombe cyangwa se award. Abanyamakuru baramubajije bati ni iyihe filime ubundi wakinnyemo yaguhesheje ayo mahirwe kuba umukinnyikazi mwiza wa filime? Wowe hari filime uzi ari yakura kinamo? Hari movie yasohoye mu gihe cyashize. Sinibuka izina ryayo. Nyeka hari iyo muhesheje igikombe. Ndumva ari iyo ngiyo. Okay. Ariko nkeka ari n'izindi twakina mu kera. Kera yarakinaga cyane. Izo twakina mu kera. Baje kugera ku rwego. Tuziga tujya no gukina mu bindi bihugu hano. N'abandi nk'aba Tanzania turakirana, ubu nakiranye na Kigozi. Nakiranye na Kigozi muri Tanzania. N'abari ba Ibrahim Hora basaza bakomeye muri Tanzania twakinye filime. I Burundi duhorayo dukina muri filime z'i Burundi. Ndumva rero ko twabuze gutera nubwo biraza kudara ati muze kumudukire umuntu z'amafaranga baduhembe tujye gukina ayo menshi cyane birumvikana baduhembe amafaranga menshi cyane birumvikana kabisa. Akenshi abantu iyo twakiriye umuntu hano abatumirwa abamina abafana bakunda kubaza ngo afite umugore ngo afite umuntu ibintu nk'ibyo ngibyo ngo nimubaze uyu musore ngo ngiye kugera ngo ndamufiteho ngo ntabwo ndiyo gushaka umugore ushaka gushaka ariko njyewe nyine se ufite umugore cyangwa nawe nawe nta na gahunda nta na gahunda ni bya bindi se yaboneye ku mugezi cyangwa byagenze bite? Njyewe ndi umupapa ndashaje imyaka mfite ntabwo ndiyo kujya mu bagore imyaka 50 ndaburaho ibiri. Oya, ubu se irunga ntabwo azashaka buriya ntayo yaragira ntabwo simbize ko azashaka ariko yaranashatse njye ni umudivorce arifite abana kandi bakuru. Burere ibyo birahanje. So uba wumva udakeneye undi muntu mu buzima bwawe uzaza? Okay. Ariko nibyo abantu banyetse umuhungu wawe twa turi gukorana. Umuhungu we ni mukuru cyane ugiye kwiga kaminuza mu Budage. Afite abana bakuru. Ubwo rero dore umupira wari uguhariye wo ngo bimeze bite? Nze nta mugore ndagira. Na na sheri. Mwa sheri barahari. Sheri barahari. Aho ni sawa. Anga bumva ko ari sawa cyane. Tutara ndashaka kubabaza nk'abantu nyine bamaze kufatisha cyane se kuzamura i-cinema. Ni hihe namwe mwagira abandi bana bakishaka kuzamuka cyangwa se bashaka kwisungana muri industry ya cinema? Je nkunda kubivuga baze bazi icyo bashaka. Hambone kuri televiziyo cyangwa se abone Damuru yumve ko nawe kugera kuri televiziyo bihagije. Urumva ari umuntu ushobora kuza nko mu kazi byitwa guhaga discipline. Yaza kumva wamubona rimwe kuri televiziyo wamwitiye nakubonye kumva yabyimbye. Ngo byarangiye. Ejo wamuhagara ukumva akazi yakishe ni iki. Mu by'ukuri yarashaka ko abantu bamumenya gusa. Ariko buriya nibwo tubikora haba harimo no guteza igihugu cyacu imbere. Kuvuga ngo
baze bashaka kubiza mu bazi cyo bashaka harimo guteza imbere igihugu nabo kandi no kwiteza imbere ubwabo babigire nakazi ubuse n'imisigo itunze abantu benshi twego twatangiye gukora filime tunikoramo tugateranya amafaranga nk'abatizi tugateranya amafaranga burese akazana 50 bakodesha kandi tubwira gute ariko ubu tugize kureva kubona none usigaye ugenda bagubara kontra bakaguha imbaraga yo kumuzuganya ndumva ariko byaje mu business abantu barahembwa hano mu Rwanda abakinnyi ba filime bari guhembwa za 5 million bayafata buri kwezi gusa si umushahara uhagije cyane ndamubwira nabivuze neza hano sema igeze mu Rwanda bamwe barajya gukina mu bigo byo hanze bakagaruka ngiye ku giti cyane n'ubivuge indege bwa mbere kubera sinema ngiye gukina muri Zimbabwe kubera sinema amafaranga menshi cyane natunze nakoreye ni ukubera sinema nabonye kubera sinema kuvuga rero ko nibaza bazi icyo bashaka gukora bazahera icyo bazakuramo yego ni sawa cyane ngira ngo ubwo rero n'ubundi abantu baba badukurikiye hari ikintu baba bakuyemo ariko reka tugire no mu tuntu dutoya tugana no ku musozo hari indirimbo nk'ebyiri uri kumva muri ino minsi uharaye uvuga uti iyi ndirimbo iranzonga indirimbo se ngere yose yaba gospel yaba sekira atangiye bya bintu byawe oya ntabwo ari ibibazo biri bisanzwe ni ukuri ntabwo bira bintu bivuga Nuko kugira ngo baze kwisigamo tubaherekeje umuntu ntago ndi kubaza ibintu bindi. Hari njyewe niba ari ugukura niba ari iki niko ndi indirimbo za kera cyane. Turi kimwe. Indirimbo za kera, hari indirimbo y'umujyama bita Kenny Brown bita Heaven. Urayizi DJ-mo? Sinzi ko wapfa kubimenya. Oya ntakintu aba adafite DJ-mo hariya ntakintu aba adafite. Hano ni mu isigo reka. Hano niho bibera ntakintu aba adafite. Ndamu wowe hari iri kugukorera. irimo ngo ayi yeye harimo kantu kako ari rongomba ariko uzi kwebye na sedamo hari agacaje nicikaye imyaka ni imibare ndamureba ukuntu usa reba ukuntu ukeye imyaka si imibare rero mfite rero nabasha kuziga isi nonda kubera kandi ahubwo aribyo byiza kugira ngo n'ibirimo bigubwe neza bisaba cyane ngira ngo ubwo rero kandi twanabashimira ko mwaje mu kiganiro cyacu kandi mukomeze n'ubundi muteze imbere sinema twebwe buriya twebwe hano ku isi tuvuga imyidagaduro imyidagaduro harimo sinema harimo fashion harimo ibintu byose kimutaza muri sports dufite na bench ya sport dufite ikiganiro cya bench ya sport mukanya kiyita kijyamo gikorwa na Faust nyo simbigarukaho nande wundi nahiritiye mugiye rero no kuri circuit sportif muri karate akuwa mugani wa ariko rero uranyibukije nshaka kwiga karate ni nk'ikifaransa ntabwo wabyigukuza oya wayiga n'abasaza bakurenze barayiga kwiga ni kimwe gufata ni ikindi oya arabikora uzafata se ko ufite ikibazo uzajya wirirwa muri wa urama washi muri ibi ngibi ari ya muntu se niba utabizi karate niyo siporo nziza nabonye imyaka yose waba ufite wayikora imyaka yose waba ufite wayikora Brenda mumurize kutazamujyana ngiye uzafata akanya yubikire kuri Cirque Sportif kuwa kabiri no kuwa kane Samuaza umugoro wa masaha. Tuzapange tujyane. Masaha yo kazi. Okay. Ubu tuvuye muri USA ejo bundi. Oya. Nazanye umwanya wa gatatu. Ndese kuri nyine nawe twagira? Mu biro byanyu wowe wanyiki? Nahengize. Wowe wanyiki? Oya, uzi kiza cyane ba karate se. Ntabwo biyemera buri kubwira ngo ntabwo yakwica buri akiza ari. Ndese unje niyemeye. Ugeze wumva niyemera abantu ba karate ntabwo twiyemeye. Oya wadukanze. Wadukanze kandi mwabwiye muri Amerika rata reka tubivuge gatoya muri karate mu bijyanye n'iki ni equipe nationale ni tournament yari hari ya North American twe twagiye nka club yacu nyine samurai muri aba samurai
so turagenda tuzana harimo twazanye imidari ibiri mu biro byanjye na kategori yanjye naje ndu wa gatatu eh undi nawe azana umudari njye nazanye umudari mukuru wa nawe azana umudari muri kata ah umutipe wakinaga karate cyane witwaga Brado karacyaho mu Rwanda Brado kinumva hari yabaye umusifuzi oya sigara umusifuzi muri karate samurai rero ni yagi ah nsasegi ubwo ufite siye santire ngende umunware giye ko ndi mu gihindi dani ndakubeshye ndakubeshye ubwo wowe uri umunware yawe kuna jaga nk'ubikaraga imbere ariko nta kintu bivuze sentire nta kintu bivuze buri eh gracie muse eh nta kintu bivuze kiretse za zindi z'abana ashobora kukiyambika kirishye oya nawe wakiyambika oya utagikoreye champion sport none se ugiye hano ukacyambara bamenya ko wagikoreye cyangwa utagikoreye bakakuvunira umwe baguje no wagikoreye nyine yakumeye kibazo cya babo ni kimwe nimwongera kugendana nimugendera kuzajya nirata nziko turi kumwe oya ntabwo uzankiza azajya rwana mu karambwa ati David arasa kuhiza none se ugumuye ni kibazo turi kumwe warayize wandeka nge tugihuye nacyo ariko tari ukiteye nyiteye wandeka nakubwira tukiruka ni soho cyane ubwo ngubwo ariko byo ari ukuntu karate kera mani wasangaga ari abantu bariyumva cyane wenda n'ubu wasanga ariko bikimeze ahubwo ari ukitagihabwa umwanya cyane muri siporo hano mu Rwanda byo njya numva itagikundwa ikunda kuvugwa cyane ahubwo tuzapanga nzi mpaze kabisa kore nk'akantu gatoya dufata abana tuberekane dushobora no kuziyongoza nkazana abantu b'abakaratika muri weekend muri weekend baba habari ishuri ry'abana samedi dimanche mu minsi y'imibyizi saa kwa kane no kwa kabiri saa kumi n'imwe saa moya z'ijoro nibwo imyitozo y'abantu bakorewa ni sawa cyane mwakoze cyane rero ibyo nababwiraga rero ati n'ubundi mukomeze muteze imbere sinema kubera ko mpamuduha ibyo kuvuga iyo turi kubona abantu abasineyasite bakora abanyamuziki bakora imbere sawa cyane ngira ngo ni nahangaha twabaherekereza tugashyiramo indirimbo egu ni mobad ndetse na shike ariko mu bizo uzaze rero nabatumiye nge na Brenda tuzaze mu bisa gatandatu muzaza tuzaza ku gatandatu mu musibejo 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 nari bituraza kubipanga ari bikabisa fresh kabisa